reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mudukurikira kuri gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Mori ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu kiratini rishaka gusobanura inkombe y'uruzi Mori nimwe mu mazina yagacishijeho mu myaka itambutse kubera yuko byazaga mu mazina ya mbere ku isi yitwa abantu ku bwinshi Mori mu bisanzwe rero aho ari umukobwa w'umunyembaraga ufite ubumuntu butuma ahora yishimye ananangwa kandi no kugira amarangamutima hafi Mori aba ari umwana wifitemo impano zitandukanye ariko cyane cyane ibijyanye n'ubugeni ababyumva cyane hano rero bimworohereza kunezeza abandi no kubaha abandi bamwishimiye Mori kandi kubera gukunda guhora yishimye n'abandi bo ku ruhande bimufasha kubashimisha mu bisanzwe rero nyine ku mubare munini w'abantu bawumva bahorana nawe bamureba cyangwa se abaganiriza kubera yuko birabashimisha cyane mbese mu bisanzwe Mori ni umuntu utajya upfa kubabara ku mutima kandi niyo hari cyamubabaje akoresha ukuntu kidatinda ubuzima bugakomeza kubera guhorana ibyishimo rero no guhora n'umunezero ahari hose ibikorwa bya buri munsi bituma hari abamwita umwana niyo yaba yarabaye mukuru niyo yaba yarabaye umubyeyi uzasanga yisanisha n'abana be abegera abasekera mbese ubona ari abantu b'incutizi Mori kandi aba ari uwo kwizerwa ukunda abantu kandi wakunda gushimishwa n'ibigezweho uwo munsi ntabwo ajya ahangayika ngo ejo bizagenda bite aba ari umuhanga mu bisanzwe abazi kwisobanura mu bandi kandi akanakunda kuba mu bagaragara mu bikorwa byinshi bitandukanye aba ari umunyembaraga ukunda umurimo mbese gwaho uzamusanga hose biragoye kumusanga yabaye umunebwe Mori ni umukobwa ufite igikundiro uretse kuba sosiyete isanzwe imukunda guzasanga anafite abakunzi benshi bamugendaho mbese niyo yaba nta kindi kintu afite kimumenyekanisha guzasanga yarabaye icyamamare cyane cyane igitsina gabo kimukunda kinamwiyumvamo muri iyo yamaze gushaka biri mu bintu bimugora kubera yuko niyo yabaye mukuru n'abantu babizi neza usanga bakimukunda kandi bakinamwiyumvamo dusoze rero dusuza abantu bose bitwa ba Mori ba mama Mori na ba papa Mori nawe izina wifuza gusobanukirwa bicishe munsi inkuru umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho kwikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho iyi n'inkuru yose tuzakora ubutahayo izahita kugeraho ku gihe njya nitwa Alphonse iyi ni Mvano TV turabashimiye